bahaye ikaze muri video yacu uyu munsi kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Bahaye ikaze kuri Gombo TV. Muri video yacu uyu munsi ngiye kwereka uburyo ushobora kuba wateka umuceri ukawuvanga n'amashaza ukaba wabona ifunguro ryoshye byoroshye, ushobora kuba warifata ryonyine cyangwa se ukaba warivanga cyangwa warifatisha nk'isosi y'inyama cyangwa se ifi. Ushobora nanone kurifata wongeyeho n'ifiriti bitewe n'icyo wakunda. Ngiye mfite umuceri mukeya wenda kungana n'inusu, ariko nanone ntabwo ari inusu yuzuye. Ubwo wowe ushobora gukoresha ugiye urugero runaka bitewe n'umubare w'abantu ugiye gutegurira ibyo kurya. Ndaza kwifashisha igitunguru na pavuro byonyine, ntabwo ndi bukenere ibirungo byinshi, biraba bihagije. Ikindi nanone ndakenera amashaza atogosheje, yego ayatetse yahiye cyane, niyo mpamvu umuntu asa nkaho yahinduye ibara cyane, ariko nta kibazo ameze neza. Ndaza gukenera amavuta y'ubuto nta kindi, ibyo birahagije, n'umunyu nta kindi kintu ndi buze gushyiramo. Ubwo ngubwo noneho igikurikiyeho tugiye gutangira dutegura ifunguro ryacu. Turabanza dushyire bya bitunguru mu mavuta tubiteke nk'umunota umwe, hanyuma tuze gushyiramo n'ibindi. Bahaye ikaze rero, nkuko nababwiye rero, turabanza gushyiramo amavuta. Aya ngaya arahagije kubera ko ntabwo ari ipirawu tugiye guteka, ubusa ngombwa amavuta menshi. Noneho ndashyiramo bya bitunguru ndetse na za pavuro. Amavuta yaratarashya neza ariko nta kibazo, tukagenda tugaragura kugeza ibitunguru bihiye. Mu gihe ngitegereje ko ibitunguru bishya, reka mbe ndonga wa muceri, kubera ko ntabwo umuntu aba yamenya ngo se waciye he, nubwo uba ufunitse cyangwa se uri mu mufuka, ariko ntawamenya. Niyo mpamvu ngiye kuronga n'amazi meza, aya ndayakuramo nongeremo n'andi kugira ngo nizere ko ukeye neza. Nyine washizemo imyanda, amazi ndayakuramo, noneho nshyiremo andi. Hanyuma nongeramo amazi ya kabiri, aya mbere nayakuyemo. Icyo nshaka ni uko umuceri wanjye ushya uraza kuba usa neza, nako nashaka ko uba uronze kandi ukeye. Aya nayo ndayakuramo, nshyiremo ayandi. Nongeyemo andi mazi, noneho nayo nyakuramo ndawuronga neza. Ubu ngubu ndizera ko wakeye. Noneho reka njye kureba bya bitunguru. Bya bitunguru byagiye bisa gake gake, ariko si na ngombwa ko bisigira, kuko ntabwo mbishaka. Nyine nshaka ko bishya neza bidashiririye. Uramutse ufite tungurusumu wayishyiramo, cyane ko nahumuza cyane by'umwihariko mu muceri. Noneho ndakurikiza no gushyiramo wa muceri muri ibi bitunguru kuko byatunganye, si ngombwa ko bishirira. Ndashyiramo wa muceri naronze. Namaze gushyiramo wa muceri muri bya bitunguru na za pavuro, noneho ndavanga. Nkomeza ngende mvanga gutya nk'iminota nk'itatu cyangwa itanu, umuriro uringaniye kugira ngo bidashirira. Ikindi ndashyiramo umunyu, birahagije. Noneho nkomeze mvange, ndibutsa ko ugera ku muriro mukeya kugira ngo umuceri udashirira. Wabona usa n'utangiye gushirira, ukagenda ushyiramo utuzi dukeya.
ugakomeza ukavanga. Tuzi nyine gutuma umuceri udashirira hakiri kare. Hanyuma noneho namaze gukomeza mvanga kizakanya, ubu noneho njye gushyiramo amazi kubera ko abantu benshi usanga bazi urugero rw'amazi n'umuceri bateka. Niba atetse inusu ukakubwira ati ni ibikombe bitatu, ubwo nawe mu gihe ugiye kuwuteka ni uko nguko ubigenza, ufata cya gipimo n'ubundi usanzwe ukoresha ukabikora gutya. Ikiba cyahindutse ni uburyo wawutetsemo, ariko amazi ukoresha yo ntagomba guhinduka bitewe n'uburyo usanzwe uwuteka. Ubu noneho ndategereza aya mazi akame. Ubu ngubu aha ngaha iyo ubishatse ushobora kuba wakongera kuyiha amasara muri uyu muceri wawe, ariko njyewe ntago nyine nyishakamo. Ubu ngubu niko nshaka kuza kuwurya. Noneho ya mashaza ndaza kuyashyiramo nyuma amazi yumutse nyine yakamye. Ubu noneho ndapfundikira nkomeze gutekera ku muriro uringaniye kugira ngo bitaza gushirira. Noneho ndagaruka mu kanya yakamye. Ntabwo muri kubibona ko umuceri watangiye gutogota, ndakomeza mpfundikire kugeza aho amazi araza kuba yakamyemo neza wumutse, aba aribwo nza kuza gushyiramo amashaza. Ikindi ukomeza kuwuteka ku muriro uringaniye utari mwinshi cyane ariko nanone utari buke cyane. Yego nibyo sawa, ubwo ndagaruka umuceri wumutse. Murabibona ko y'amazi yakamye, igisigaye ni uko umuceri wumuka. Ubu noneho ndakurikizaho gushyiramo ya mashaza ubundi mvange. Noneho ntegereze nk'iminota nk'icumi byumuke neza, ubundi nze kuza kubifungura cyangwa se kubitegura byatunganye. Ikindi noneho iyo umaze gushyiramo amashaza ni uko umuceri uba wahiye. Icyo ukora ugabanya umuriro bishoboka rwose, ugatekera kuri wa wundi muke cyane umwe wa nyuma niko navuga, kugira ngo umuceri wumuke hanyuma uze kuza kuwutegura umeze neza. Ngira murabibona ko birasa neza cyane, turaza kuryoherwa nta kabuza. Reka ntegereze noneho umuceri numara kumuka ndagaruka tuwufungure. Ndizera ko umuceri watunganye already. Yesi, wumutse. Ubu nta kibazo, ikibazo gisigaye ni kimwe, ni cy'uburyo turi bufunguremo. Nicyo gisigaye, ubu tugiye kuwarura deni tujye kuwufungura. Already umuceri n'amashaza twari twatetse byahiye. Nabonye uburyo nagiye mbiteguramo ko ari uburyo bworoshye cyane. Ikindi nanone hari ubundi buryo ushobora kuba wakoresha ushaka kuyategura. Ushobora kuba wateka umuceri ugashya, wamara gushya ugakaranga ibirungo ku ruhande, ugashyiramo n'amashaza, no ku bakunda karoti nazo ukazishyiramo, hanyuma noneho wa muceri ukawusukamo nyuma. Nabyo birashoboka. Ubundi buryo nibwo bw'ubu nakoresheje. Umva biraryoshye kandi cyane. N'umwana ntiwamuha pe. Biraryoshye kandi ntabwo ugiye kubitegura
Ikindi nanone ntabwo bitwara umwanya munini. Icyo ni cyo kintu navuga. Ngira ngo murabona ko ari ibintu byoroshye cyane, ndizera ko nawe uzabitegura hanyuma ukambwira uko wabonye bimeze. Ndagushimira cyane wowe twabanye muri video yacu uyu munsi. Ndagusaba gukora subscribe, like na comment ubundi ugakomeza kubona natwe no kuryoherwa n'ibiganiro bya Gombo TV. Ukomeze kugira ibihe byiza nawe utaha. Ndabakunda cyane.